Listen, dore formule ni iyi ngiyi. Formule ni be, behave, become. Be, behave, become. Ni ukuvuga ngo kugira ngo attracting ikintu, kugira ngo ukurure ikintu, bisaba kubanza ukaba icyo kintu. Kuko umuntu wese akunda kunyandikira ngo: "None se ngo ibyo bintu ni gute nabikora?" Ikibazo ntabwo ari ibyo ukora, ikibazo ninde ugomba kubanza guhindukaho. Kuko uhindutse we agomba kugukoresha. Ntabwo ushobora gukora ibintu utaraba uwo muntu, kuko ntibitinda, bimara agahe gato. Niyo mpamvu ikintu cyose ushatse gukora kidatinda, birangira n'ubundi uhise ukireka. Listen, dore formule ni iyi ngiyi. Formule ni be, behave, become. Be, behave, become. Ni ukuvuga ngo kugira ngo attracting ikintu, kugira ngo ukurure ikintu, bisaba kubanza ukaba icyo kintu. Kuko umuntu wese akunda kunyandikira ngo: "None se ngo ibyo bintu ni gute nabikora?" Ikibazo ntabwo ari ibyo ukora, ikibazo ninde ugomba kubanza guhindukaho. Kuko uhindutse we agomba kugukoresha. Ntabwo ushobora gukora ibintu utaraba uwo muntu, kuko ntibitinda, bimara agahe gato. Niyo mpamvu ikintu cyose ushatse gukora kidatinda, birangira n'ubundi uhise ukireka.